Yeah, raise ishi boy Murundi original special no pirate mwana ni team Murundi bayitwa Murundi skits kuri Zose TV. Uno munsi dufasha umwanya ko twabasuhuza tukanabashimira mwe mwadukurikiranye kuri Zose TV. Kuri projet zacu zageze ijya kuri Zose TV. Haciyeho byinshi cyane ariko ibyacu byaje nyuma yaho gusa twarabonye ko mwabikunze. Mukomeze mubikundana no umwaka tugiye gukora, tugiye kubumvisha uburyo tugiye gukora no ibintu bikubye. Kano kanya turabashimira cyane abafana, dushimiye na kampani Zose TV by'umwihariko kampani Zose TV by'umwihariko reka mbisubiremo. Noneho dushimira buri muntu n'uruhare rwe yagiye atanga. Tunivuge ese turi muntu ki? Ese Murundi ndi muntu ki? Ese umukenye ni muntu ki? Ese industry wagiye ngubigenze gute? Ese byagenze gute? Ese abakinyi bashasha dufite ni bantu ki? Ese uyu muntu mu mara imyaka ingahe? Kare mu 18. Noneho reka mabwire ngo ndabashimira cyane ku rugendo rwacu twaciyemo kuri Zose TV. Mwaradukunze, mwaradukurikiranye, mwaradufashe gusharinga. Komeze mugire courage. Mabwira ngo ikintu kingenze cyambere kwanza tukivuga abo turi ko mwaratubonye muri project ko nimwe ari muzi ngo abantu baje bavahe si hari abantu bishe batuze mu bindi bikorwa bindi ariko batazi ngo bimeze bite hari abantu none batubonye badasanzwe batubona hari abo mwabonye bashasha mwabonye musanzwe mubona mu zindi project ino saha bashobora kubibwira shaka ko barakora izindi project zindi zo kwibacaye kugira ikice gukina mu bindi bindi birenze ariko kuri Zose vema twakiye neza kampani Zose TV mane komeze guheza gere de boss komeze gutera kabaraga komeze tere imbaraga noneho abafana badukurikirana biyongere bisuke ya ni Murundi original special no pirate nabibwiye bwo byishi kuri giye umaza kwimenya mukanya reka me kwera kuri burumwe wese yivuge anisobanure. Yo it's your boy ish boy umagteri wanyu kabisa ebani yini Zose TV yeah boss big up kuri boss kabisa ya nawe ivuge ivuge nawe bimbis ntago zina ryawe ikabije vuga izina ryawe ureba hariya muri kamera yosir ya runogwaruka bamwe mu bana badukunda cyose se bakunda ibintu bya cinema keshi iyo tiko turashutinga dushutingira hafi y'iwabo bakunda kuba bari hafi yacu stribe bigaragara ko ejo bundi ari bo bakinyuza ari ufite twebwe tumaze kuba bari legend bazemwe dufashe mwe twa legend ba pete bacu bazamuke bazo hadusubirira tugeze kuri wowe ivuge my name is James ubwo ikintu ngiye mbanje kubashishikariza nuko ngomba kubasaba gukora subscribe kuri Zose TV share comment tukikomereza tukaba twika koko azanye none impinduka y'amagambo magambo make niwe muntu utari kugaragara muri no video ariko bari kukumva ijwi bihangana umuntu yaravuze n'uyu ngo reka mukore bamubone none yaravuze n'uyu ngo none turafite ikindi gisora ahangana ngo agiye kwivuga avuga izina ryawe ryonyine ibindi bazabibona ikashomeza sifasa inde shemeza sifu hasan kwamwumvise wewe ureba bafu ureba muri kamera ngo mwita shemeza sifu hasan eh okay twakumvise rat uyu nguyu nawe ni bamwe nyine muri babana na twababwi ejo bundi ni bakinyi beza tuzadufite bakunda ibyo dukoreza ngo twishimye ko bagaragara mu kiganiro cyacu ba dusabye ati urekana ko dusuza abafana banyu bishimye kwa suza none tugeze kundi munega kuri Zose TV na wafite uruhare rwishi cyane kwanza kuri muri team mu Burundi Zose TV ni company n'imbivuze nabi sorry afite uruhare rwishi cyane mu ma project agaragara mu nawe wakivuga amagambo ya nange nitwa Pauline ndi umwe mu bakteri bakena muri Zose TV nka cinema za mu Burundi nanone ninge muntu nge nyine ndumva ari nge muntu nge nyine ukena singe witwa Pauline ariko ninge muntu kina filime nitwe izina riri kwiranga muntu bro iryo ni izina riri kwiranga muntu Pauline naho abanyamakuru baba paparazi bano bana babiye kudufoto twabo ejo bundi za demere 40 ingahe bazajya bavuga ati reba wa mwana yabaye cyamamare reba udufoto twe akiri muto guciriyemo reka kugira ngo tutarambirira abafana bacu mu kubasuhuza reka duhe umuhungu wacu nawe asozere ubundi dutangire tubaye nk'akantu gato basebone yuko cyase tunabaganirize ubundi tubasobanurire ku ntego zacu tubasobanure n'abo turi bo yohana ya my people kizungu murabizi umwaka mushya kuri mwese nizere ko mumeze fresh mugiye gutangira umwaka mumeze fresh eba nabasa ngiye reka mbabwira uno mwaka bisa turangije mwambere yabaniga ubundi uyu mwaka iyo hataza gucamo ibintu ntabwo nguciriyemo ara mujamba basinzi n'abanywe mwabyumvise ngabasa kandebe kabafana bayovuge barebe ko ari umuntu asa nanjye
Kavuze gasoba numva nyine abantu bose basa. Ari kumva basa. Kugira abana. Timu yose tuba turi bamwe niyo mpamva nka kinyanyujije mu buriya. Eh, dubura turabavandimwe. Abasa. Eh, abasa. Turasa twese. Eh, dusa nabi twese turasa. Eh bantu bundi no mwaka dushoje kabisa. Uyu mwaka dushoje bundi yo hatazama kantu bya hato na hato byo kugura utuntu twudupfuka mu twa hato na hato. Eh bana basa ubu ngubu mba ndi muri benzi yanjye ngenda kabisa. Mu modoka nuko haje mutuntu. Bivuze ngo agafuka akamuje kugura benzi ngo. Utuntu twa hato na hato two kugura agapfuka mu ngo. Noneho avuze yo boro ngabasa. Mita nibukanye ni ibintu imvugo ba gene twihaye mwino mesi cyane cyane bo ngaha mu Rwanda. Kwitonda ugasanga mufashe umuntu ngo umusaza ngo meze bitese. Mwana Kana bya kumunana. Ngumusanga bimeze bitese ngamakore y'imeze. Yo bora bavuze ngabasa. Hakuye bavanga umusaza ngo ngabasa. Giye nkamva nyene ko ari abantu basa. Nareba umuntu turi kumwe ngabona ni twisa basa twabyemera. Ntago nabyemera giye kugenda mu metise. Nibyo. Uri umwirabura. Ese nge sindi mu diaspora nubizi walaye. Uri kimanye. Ke sore katuke ko warambira ndakeka jama wowe wasoje kwivuga hari byinshi cyane. Ebana. Ndabashimira kabisa umwaka kuri zose TV mwaradushyigikiye abakoze share turabashimira byatari umwaka twinjiyemo nizere ko mugiye kudukomeza kudushyigikira ebana kabisa eh byari byo WhatsApp nishyize somuse ngikiyose nombe kisese batoto batoto batakubitanda nizere ko hari ikintu towe muri bana kintu towe muri nabwo wihangane kuhera ko izi mvugo tubazifite mu magambo make yo turi muri comedy che mu biki dufite inyino nyinshi cyane zitandukanye hari abakina bikinisha iyo ageze imbere ya kamera nyine kubgate ugiye kwikinisha muri no magambo pana bya bindi muri ko murakeka zose TV turashimira cyane ko rekomeza dushimira kampani ya zose TV yabashe kutwakira abashe kutugira icyizere ati mu Burundi tugakora noneho reka dushimire noneho abafana bacu ko niyo famiye dufite kuri Zose TV afana dukwikana baduha icyizere baratwizera baduha karibu kuri Zose TV bakwikana n'uru dukora ndabizi neza bari no kutwizeza ko bazakomeza kudufasha mudufashe noneho kuno uno mwaka rugiye gutangira twaba miliyoneri muri views mu rano Rwanda none wowe niba ufite gara ko dufasha cyangwa se uwa muntu wacu uri famiye turabizi neza muri comment ubishye ati hejuru ndacyavivura ko uno mwaka noneho mushira hanzwe banga ndabafasha kwisharinga ngira iki n'udufasha gusharinga cyo kana ripostinga byonyine twe bizadushimisha cyane genzana kuvuga ibigwi stire hari ibintu ko birabahege no hino sinzi mwe murabiza ugasanga jama cese umuntu n'umushuti wawe ari gupostinga project ya Diamond ya soye Diamond rekona views miliyoni nge nigira views 30 nagusharinga ni ati mfasha ugapostinga ikibazo mane ni gakanja sine kanyihorera Diamond nago azaza ngana kubwira ati warakoze cyane ku mpondo nakuzi mugiye nimbona wabashize akaburukanye kuri start nibwo ati wowe ku mutima imana guha umugisha ese mwagiye mufasha abagenzi banyu bayi basabye canke se mubona ko bikenewe bantu babaye bakiri hasi babanze bakunda ibyi wabo apana imana ikintu ushobora gukora bu project ntuyikunde ariko hari umushuti wawe yayikunda kuko abantu ndukunda kimwe je jo akora ikintu wowe utagikunze ko umushuti washaka ko yagikunda wa mushuti wawe azakibona gute mu gigenzo nanye nawe n'inyiguha gifata giherezo wa mushuti wawe wowe niba utagikunze wazagikunda wowe nawe utagikunze ejo hari cyo nzakoroka gikunda nuka nda subscribe kuri ubu kimwe cyose mwagiye bina gutwengageza ko turi bamwe twese ko tuvukana tukareka ari n'abakora fitina ndaza kubasobanura burya imwe na rimwe sinzi niba ari umuntu nawe afite ikintu yavuga ku bintu bijyanye n'ibyo ngibyo kuno munsi harimo no kuzibura nshiki mugani wa ntuza skate sinzi ko ari umuntu afite ikintu nawe yabanza akavuga mbere kugira ngo rutangiye tubahesho akintu ufite we nani nyira akira aho ngaho ibintu by'amafitina fitina ryo bro na ryashira mu banyarwanda ariko sinzi impamvu abanyarwanda tugira amafitina mane wikomoza ngo mu banyarwanda je ngo mu biki magambo make hari imvugo ibidasengeye niba ngo mu banyarwanda genda umunyarwanda na kujya kiganiro nana gukunda ndakwanga ko warubanuwe kandi stress zose TV rebwa n'abantu benshi cyane imana turebwa n'abazungu dukina mu kinyarwanda ariko n'abahinde baratureba ariko wibaza n'ibyo na comment z'abahinde bibaze ko n'amunyamahanga waza kuza okay noneho kano kanya nagabashije fana wacu twifuza ko kubarobanura ngo twifuza kubashimira cyane tukanenga amakosa badukoreye ariko kawaida keshi ntitunenge dushimire kubera ko hazoshimirwa bagize neza abagize nabi ntago bazigira bagayirwa ahubwo uzababone wirenganire sibyo wivuga rero nganyarwanda ngo ibiki ahubwo buri muntu wese tubaye gutandukanye vuga nanjye sinumunyarwanda n'umurundi mbwati wowe cyase n'undi ifite na canke se
kudafashanya biturimo tukugerageze no mwaka be byatuvuye mu gyeze dufashanya ya nibyo nashaze gukosora mo gato dore ko uri petit frère kugikara murakoze cyane to gusa nyine mbiseguyeho kwimvu ikigongo warutandukanyije abafana bacu kandi dufite abafana benshi cyane mbiseguyeho arya sinu mbasabye imbabazi cha mu mugiriri muwe kabisa mu mugiriri muwe mbasabye imbabazi kumvugo ndende nari nkoresheje itari sawa yego gusa nyine icyo navuga cyo nuko twese tugomba gushyigikirana bro tugomba gushyigikirana na bintu bijemo bindi by'amaranga mutima wabona umunakoze ikintu cyiza ukamufasha bro ukamufasha iki ya icyabi kibuka ubwo ati ahubwo ugatera comment bro ahantu mwakoze mugomba kuzahindura makana kanaka numva mugatanga icyo mugatanga iryo ide natwe n'iryo tuba dushaka aho gufata ikintu mukabyiherera mu namu kavuga bararara bararara hirya no hino mukavuga bye bro naga reflex nyine to ya ntaguciriyemwo hari ikintu shaze ko ngiye gukomotsaho stile nibabone abafana bacu ngo namukobwa arimo dufite timu yagutse cyane murundi timu ni timu ngari cyane harabadari kuko twabonye akanya kugira ngo tubashimire ariko nabo badutumye dufite ya turu mudugudu badutumye pe hago mukomeze muri supporting dufite byinshi cyane tubura kandi tuzabigera kubera mwebwe kadukoresha imbaraga zacu tuburare tubwirirwa ko dukora ibintu dukunze nibitagenda neza bizagenda neza ejo bundi cyacyashimira cyane nibyo kintu cy'ingenzi giye kubafana kuri cyane ibikorwa byanjye cyangwa se byacu icyambere ndabashimiye amana ndabashimiye kwenza nabo baje amatwirigona muri karitsi ko hari umunige muri gona muri karitsi cyase munasangira ariko hagera muri showbiz cyase muri business akagira fit na cyuko urimo gukora mani fasha niba ari umuvandimwe njya mbivuga hari ukuntu sharing abantu ama link rekana byo mbikomotseho ukuntu sharing abantu ba link ariko numfite WhatsApp reka kugira ngo bizabe bereke kwa bere imbogamizi abantu bazajya abona ama link yanjye ariko numfite WhatsApp ngenda nkubaka akantu kubyo abantu bose mfite kuri WhatsApp muri telefone yanjye nohereza hi ikabageraho bose nohereza link ikabageraho bose stire hari abantu link igeraho kuma umuntu agututse ngibi link ho bya buri munsi birambangamira icyo bamwe na bamwe nyambasuza nkabwira ngo niba uri inshuti yanjye twasangira twasabana ariko umva ko cyakintu kizatuma mbona bwa buntu bwo gusabana nawe utakishimira wifuje ko ngiye kwicwa n'inzara afazari mburoka bikorohere kuko umuntu atazishimira icyo ukora kizakugaburira nta nshuti birimo ngo iwe ari kubira ibyo arabikunda wewe niyo link nzi neza ko nibwo n'umustangabureje zangaburira fasha ko nayigwaye kugira ngo iposting cyangwa suyirebe cyangwa ihe nabandi rwose mfasha ubikore utabikora ntumbwire nawe ntugire iki basi unge sino nyihorera cyane cyo ngicyo nshatse kuvuga niba uri inshuti yanjye ukabutamfasha ubu ngubu ndaha ngaha uzamfasha ryari kwere kandi gisekeje ngiye gukira gisekeje ejo bundi uzakwama eh amaposta menshi cyane ati wamupeti yakina muri TDC ukuntu twamukunda ukuntu ngo ngiki nibiki ngo ukuntu byagoranye byatari cyangwa se ejo bundi urenga urwego usange nibwo atangiye kugufasha mufashe nyine ari aha ngaha gusa guys uno mwaka kabisa hari ikintu kiri kuncanga pastor aragira ati inzoga ni umwanzi imana nayo Imana nayo ikaza ati dukunda abanzi bacu. Ewana nabuze amahitamo mutubwire muri comment kabisa. Ubu nabuze amahitamo kabisa. Pastor araza akavuga ngo inzoga ni umwanzi. Imana nayo ikaza ikavuga ati dukunda abanzi bacu. Ewana ubu nabuze amahitamo kabisa. Nabuze amahitamo. Batubwire muri comment. Baziko uno mwaka ari oya nyene niba wumva koko ufite abanze ngo uri wewe ubwo ngubwo ufite ibyishimo byinshi cyane celebora n'ese niba bari bavuga ngo dukunda abanze urumva pastor waraza akatubwira ati inzoga dukireye abano no tujye uno mwaka tujye gutangira gukireye abanze kugira ngo tugire abanze beshi asako no vimana ngiye ko no vimana ngiye kwisuzugurara iko ngiye gukunda ngiye gukunda abantu ariko mva nkubwira ikintu cy'ambere bo ngiyewe sinabaho na makimbirane ngiranye n'abantu kandi sinakubaho mu buzima bwose utagira umwanzi abantu bwose nago bwaryo niba ufite amafaranga nete umva ufite amafaranga menshi koko ubwo buzima nago bwaryo ha bro
ahubwo naje gusanga abana nabanze ufite niyo wayarya nese wayarya gute n'abatakuvuga naje gusanga abanze aribo bagutera gukora cyane eh ariko abanze ari ikintu bafashe ariko buragira gatongo genda kisabira abanyarwanda badukurikiye ebana mudufashe nimba ngo ye link wanshyaringiye ko link itaremera kataragafuka kasima rwose ntaguciriyemo ndabone mi ikirere kiratukwiranye ko gahunda kwa twaje tuje no muri shoot ivuga tegara dukora kana ko gushimira abafana bacu reka nyine umwaye tubyaza umwanya umusaruro dore ko nimvura muna misi harare nyinshi cyane ke navuze banyitwa murundi original special no pirate nakomoje ku bintu by'ingendo twaje duhura muna sinema ndabona nako turibona umwanya kubikora kora kama sara dufashe ariko tuzakugira ikiganiro tubasobanura ko dufite byinshi cyane ariko twanyuze ngo biratugora biratubangamira bigira iki n'iki nawe uravyumva noneho je nka murundi ndavuga ngo kudeshapo kuri company zose TV kudeshapo ndacyabisubiramo kudeshapo kuri fans ya zose TV ndacyabivuga cyane sibyo ya tugiye guhera ku murongo buri muntu wese agenda wenda ashobora no kutagenda kaba nicaye ariko akicara nasetse ya twatangiye tugiye guhera hijya kora kantu nka kamagambo nk'inka imisegonda 5 cese 10 uhereze n'undi na mugenzi wawe ubundi dusoze ikiganiro tutangire shoot ibana dusoza rya ngira inama bakobwa bose badufana mwese tujye gutangira umwaka wa fresh umeze neza rumva oya nakara bakobwa mana umukobwa hari igihe wiri gutesha boyfriend wawe umutwe ngafite undi mukunzi kandi kumbe hari igihe ushobora gusanga ari wowe mukunzi wundafite ebana ako kantu kabajemo kabisa uno mwaka mutangire fresh mumeze neza yari kizungu wanyu turabakunda cyane tukiraho ngaho ku bintu bijyanye n'abakobwa n'abahungu rero wa muhungu we wirare nange mucaka namena umuceri nona wa mukobwa we n'umuhungu we nimba uri kumwe na sheri wawe ukabuzi kwa kwita ngo shushu be mubaza ati shushu a ninde ko ndi shushu be nisha de bucyango ko bundi shushu bisobanura iki ngo naba shushu nyine ngo shushu nyinze karamashu amashushu amashushu bateka ni ipfundo ryo musaza efata mikro nawe ngo ni shushu bedi murakoza cyane a nyine ubundi ngiyewe mu buzima bwanje ndu musore wubatse nubatse dushe na toilette usanga ufite ni radio ntago byabura nk'abafite imitungo yibasi n'amajerekani n'imigozi ubwo nk'ubwo nkaba ndi umusore wubatse nkaba naraguze imodoka umugoranye akayifurira mu myenda icyo gihe nese mwirukana direct kigoji maze kumwirukana nuba ari kunsa imbabazi ngo mucyure nka byanga akabagoze wenda kango ngo ugore yifura ni myenda yifuriye mu myenda da ariko mwana ugire kiri akomeje zikata ntinga mwana ibintu mutaje no byo kwangenga abashunga nge aka kanya ni canga ngi ari ikintu muze mwana barakwiye ndabije urushuze nari nazanye umwumba to gwikinya mwana nari ngufite hano umufuko ubusugiye umwana ufite yanga ni kano nonje ndi mu ngofe yawe ugenda ni fuku mu mufuko reka nigerego agiye gushaka mu ngofero nibutsa kano umunsi umwe cama bamwibye gare araza mujya riri paritse ngo nagare mumboneye turareba nagare rihari unendereza hangango bararintwaye atangiye kurana imifuko yose sakwe ni kofi sayi kubise hasa yisatse tese uko ashaka ikibantu ayigare mani ikofese arakura yarajegeza rero jama rero bagiye gushaka umwumbati mu ngofero ese umwumbati agiye mu ngofero gute n'ubyumva rero abaye umufuka so ni gengezweho reka dusoze ikiganiro kugira ngo tujye kurambirana abafana je murabizi ni murundi rwa special no pirate ndu mujene niko bavuga mu ndimi zo mwino mise umujene ndu musore hari ukuntu wenda umuntu w'umupapa ndu mupapa mu gifaransa avuga ngo pele Pel. Mochi monoza mochi mama wangu mel. Ni mel. Je ce madame? Eh ni madame, nimvuze mu gifaransa, nimvuze mu gifaransa cyo kumuhana. Mama ni madame. Mama umugore ni madame. Umuntu w'umupapa ye baravuga ngo monsieur. Kandi umuntu w'umama, umuntu w'umukobwa utararongorwa ni mademoiselle. Eh ubwo mugabo ndiko ndashaze kwivuga mu gifaransa ariko nabuze ukuntu mbivuga ni mademoiselle umuntu w'umukobwa ni mademoiselle umuntu w'umukobwa utarashaka ni mademoiselle umuntu w'umupapa ni nyine yari mensie Monsieur Zero. Monsieur Zero. Ugonde Monsieur Zero. Monsieur Boy. Oya ni Monsieur Zero. Ni hari mademoiselle na Monsieur Zero. Cha uno munsi bana harakanuka hamba baje cyane.
uzimane kuba wagwe imodoka amaze kuyirundura wabonye inama yo kugurinda igira kabiri muginga mana gahita gutesha amahirwe uyu murezo nakaje mu gitondo kuri muzi mugirwa dufite short nageze gucya cyagucya nka saa 9 z'ijoro ramamagaye mana tayari ne nayiguza imodoka yabana ka vewit nana gaparitse mu rugo kwa kuna parking yari nagaparitse nyene impande y'umuhanda iyo ni 180 eh namaze kugura mana kandi biri seriye noneho buriya numva koro y'umujama numva koro y'umujama ngo jose ngo rufite shoot muginga kuna kuri wa shoot iyo nayo kuzana na iparitse ko nakwe ko hari shoot gusurambaza iki uri muri uvuga ati sasa rero reka nongere nsinzire nigurire ya kabiri eh kuyigura bira kugura mu ndoto karagaciye mu nangiye gukina comedy sasa rero reka dusoze ikiganiro dushimira buri umwe wese akurikirana zo Steve uno mwaka tugiye kubashimisha uno mwaka tugiye kuba ibintu birenze ntimuzacika intege ntimuzarambirwe n'ibyo dukora ntimuzagira iki n'iki dore n'umuginga nawe araje yari yabuze mere wacu reka basuhuza na ahita nabasezera basuhuza utu nabasezera ikiganiro rwa turimo cyarangiye umpanze nambara kiravuba ariko njye nago wabyitayeho Okay, hello friends. That was Susa Chane, mumeze mute. Mwihangane nakererewe ariko first of all ndabashimira cyane uyu mwaka wose tubanye muri abantu b'abagabo mwaradufashije n'abagore se n'abaya n'abagabo ko bose barukwica n'abana n'abasore okay n'abantu b'abagabo baba bana baba bagore baba bikimwe muri abantu b'abagabo turabakunda cyane kandi kuba muhari ni impamvu natwe dukora murakoze cyane rero mukomeze mudukurikirane muduhe comment Shibyo dukora share na like comment zanyu ko ziratwubaka bituma twikosora aho twakoze nayo murakoze cyane Yes uyu ngo niwe yaraje kuri finale ubwo kiganiro nizeye ko agitangira na gisoza utangiye unarangiza ubwo ngo ureka oh icyo kinyarwanda nge nako nyize ndo mu Burundi reka soze nshimira n'ubundi fans yacu kuri ZOSE TV n'anashimira company ZOSE TV ndanashimira n'abafana bagiye gutuma tugira abandi bafana kutuma tujye andi bafana ni ikintu gufata ibikorwa byacu kabiha bagenzi banyu sa murakoze cyane imana ibarinde imana ibahe mbifurije umwaka mushya uzababera umwaka w'ibyishimo amahoro mu ciao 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 ciao